ndatekereza ikintu Olivier uyu Marie Grace yigeze kuduha ni nayo mpamvu igicaniro TV cyajemo yigeze kuduha ikiganiro atubwira uburyo Jean Paul Turayishimiye yanize umugore kuri muhaza amunigishije Cordolette okay amunigishije Cordolette akamwica kugira ngo amutware isambuye urabyumva ibyo ni ibintu icyo kiganiro ni kiganiro yaduhaye ko ntago yihishe Marie Grace yaragaragaraga kuri screen icyo gihe rero ngira ngo haba habayeho icyo kintu cyo kuba yafata ibyo bintu akabihuza just kugira ngo habeho kwihimura ni vengeance ariko y'amafuti batangiye bavuga ko Bibi ari we wabivuze bivuyeho babijyanye kuri Marie Grace eh byavuzwe n'umuntu witwa Marie kandi ibyo yavuze wabidusobanuri tubaye ikaze kuri Rwanda Nordic TV tunabaye ikaze kandi ku gicaniro TV JD ni karibu mu kiganiro urakoze cyane Gatete Olivier ndashimira cyane abakurikira Rwanda Nordic TV abakurikira igicaniro TV mwese tubifurije ibihe byiza urakoze cyane natwe tukwifurije ibihe byiza bwana JD ari mu Bwongereza ngiye tuvugana abandi muri Denmark nitwa Gatete Olivier nkuko bisanzwe iteka ejide rero nagira ngo dukorane ikiganiro kigufiya ariko cyane cyane tugaruke kuri space yaciye ibintu bigacika yakozwe ejo wundi yari ya hostinzwe na umunyamakuru Bibio iyi space yaje kuvugwamo byinshi bitandukanye ariko mu by'ingenzi turi bugarukeho turagaruka ku ijambo ryavugiwemo rivurwa n'umuntu witwa ngo Marie ariko ndagaruka ku kiganiro cyakozwe n'umugabo witwa Jean Paul Turayishimiye. Jean Paul Turayishimiye yagiye ku kiganiro agiha inkuru ivuga ngo wiyita Marie ngo kuri space ngo zibifobagane atukubwoko bw'abahutu. Ikiganiro Jean Paul yakoze yari live bigaragara ko yafashe image y'uwundi muntu amwitirira uwo mudamu Marie mu byukuri Jide impamvu ngutumiye nuko muri icyo kiganiro hagarutswemo igicaniro TV uwo nguwo Marie kuri space uyu Jean Paul Turayishimiye yamufashe aravuga ngo n'uwitwa ngo Marie Grace wigeze gukora ibiganiro ku gicaniro TV hamwe nawe ariyo mpamvu nagutumiye Ejide bwana Ejide ngira ngo wakurikiye ikino kiganiro Jean Paul Turayishimiye yakoze nagira ngo tugire icyo tuza kubiganiraho cyane cyane ko avuga ko uyu mudamu mu byo yavuze yatumwe ngo na famiye ya perezida azana ifoto y'uriya mudamu ari kumwe na madamu perezida nibaza ko ari mu gihe cy'amasengesho papa Rukire Mignone maze kumbabarira sinzi niba title hari igihe ngitiranya cyane ubundi akavuga ko ngo aba yatumwe na guverinema nagira ngo rero tuze kuganira kuri iki kintu cyavuzwe cyane cyane kuri space ya hostinzwe na Bibio noneho akongera akabihuza n'uriya mudamu Ejide wowe niki ubyumvaho n'icyo wabibonyemo urakoze Olivier nongere nshimire abakurikiye izi cyano zizombi icya mbere nuko iyo ushaka ko ibintu byumvikana nk'ibi ngibi Jean Paul Turayishimiye yabarimo byo kumvikanisha ko hariho uburyo First Family yatuma umuntu koko na bwa bwenge bwe ajya abeshya abantu ko afite First Family yatuma umuntu ku giti cye ngo genda utuvugire bibaho ese First Family kuki igomba gutuma umuntu yatuma umuntu nk'uwavuga urabyumva icyo ni kimwe buri muntu wese abyumva eske uriya muryango kuki wafata umuntu ngo genda utuvugire ibi ngibi nuko ahubwo ashaka ko abantu babyumva gutyo noneho bakabigira ikintu gikomeye hanyuma ikiganiro cye kikumvikana cyangwa se kikareba icyo ni icyambere icyakabiri Marie wo kuri space wo kuri Twitter ese
amuhuza ate na Marie Grace nabimenyeje kuko mwijwi ry'umuntu rikora kuri space ijwi ry'umuntu ntabwo rishobora guhinduka ngo uze kwemeza neza ko irijwi ari ryo nyiri iyo foto turi kwerekana ese uwo muntu aramuzi ese bamaze kuvugana ku buryo noneho ashobora kuvuga ati irijwi ndarizi reka noneho ndya associating n'iyi foto so ntago mpamya ko amuzi noneho nanone nibigaruka kugira ngo arusheho kumvikanisha ibyo bintu ikindi uwitwa Marie Marie kuri space wavuze ibyo avuga ko yatutse abahutu ntabyabaye nta hantu yigeze atuka abahutu ariko icyo yavuze ati yakoresha amagambo ngo abateruze ibi bibindi okay noneho nk'uko umuntu wese nawe ashobora kurakara abantu nta gitutsi kigeze kibaho gishobora kurenga kuvuga ko umukuru w'igihugu yapfuye ngo ari bagiye bakoresha ngo swati ni umuzimu cyangwa ngo yakore menshi bakoresha kakayitanga bashaka bavuga ngo ari mu rugwiro ngo bazajye kumukuramo ngo ibintu nk'ibyo niki gitutsi kirenze icyo ngicyo we rero kuba yavuga ati abamututse bose nabo nimbwa ntabwo yigeze avuga ngo ni abahutu urabyumva so nta hantu rero bihuriye kuba yafata icyo kintu ngo bagiturune baze kuvuga ngo hari abo yavuze ngo nimbwa ngo hari n'abo yavuze ngo ni inka nta hantu bihuriye ni nk'uko twabonye ko bibiyo nawe bamwanjamye batangiye kumucamo ibipande igipande kimwe bakigira inka ikindi bakigira imbwa ariko ibi byose nta hantu byigeze bivugwa ni analize zakozwe ariko hazamo uburakari bw'uyu marimari kugaragaza ko atishimiye abatuka umukuru w'igihugu urumva hanyuma aravuga ati abaturizi b'ibibindi niyo terme yakoresheje noneho rero twebwe twakwibaza ngo ese kuvuga ko uwo muntu marimari yaba yavuze ngo abahutu nimbwa biri hehe urumva babizane kuko bari kodinga ayizane ayumvikanisha uwo marimari abivuga hanyuma narangiza aze yereka abanyarwanda uburyo uwo marimari ariwe Marie Grace urumva ibintu bidashoboka ahubwo njyewe mbona ko niba marimari wivugiye ibyo urumva bamuhuje na Marie Grace njyewe ndahamya ko ahubwo Marie Grace ashobora no kuba yaregwa kuko ikintu udafitiye ikimenyetso ntushobora kuza ngo ugituraho ngo hanyuma ugishyire hanze ucyemeza abantu ku bintu batavuze icya mbere baramubeshyira ibyo atavuze ikindi cya kabiri baramuha amazina ataraye ariko njyewe ndatekereza ikintu Olivier uyu Marie Grace yigeze kuduha ni nayo mpamvu igicaniro TV cyajemo yigeze kuduha ikiganiro atubwira uburyo Jean Paul Turayishimiye yanize umugore kuri muhaza amunigishije Cordolette okay amunigishije Cordolette akamwica kugira ngo amutware isambu ye urabyumva ibyo ni ibintu icyo kiganiro ni ikiganiro yaduhaye ko ntago yihishe Marie Grace yaragaragaraga kuri screen icyo gihe rero kugira ngo haba habayeho icyo kintu cyo kuba yafata ibyo bintu akabihuza just kugira ngo habeho kwihimura ni vengeance ariko y'amafuti icyo rero nasaba ni uko Marie Grace niba azumva iki kiganiro cyangwa niba yumvise icyo ngicyo yakwiye kurega aba bantu kuko aba bantu bamushyize jide reka wowe wigeze gukorana ikiganiro na Marie Grace sibyo uyu mama ugereranyije mu myaka ye ubona ari nko mu kigero cy'imyaka nka 60 na aho ngaho biragoye kumenya imyaka y'umuntu ikindi sinabyiza wenda kuvuga imyaka kuri social media y'umumama gutyo ariko icyo nakubwira ni umumama ukuze impamvu mbivuze nuko Jean Paul amutuka ibitutsi bibi cyane muri iki kiganiro sibyo inshuro zirenga ebyiri shobora gukotinga wenda ibyo yavuze kuko cyangwa ntarabyumvisha nawe nshakisha iyi foto kugira ngo nyibereke ariko mwana yibonye na mbere ku kiganiro nateguye cyangwa se ubwo nategurwa amafoto y'ikiganiro niyo yonyine nahisemo gushyiraho mbwira ishyano nguwo uwo mudamu wumvikana muri ariya magambo
nabikoze ku bushake kugira abantu ariko iyo ubona umuntu w'umusore niko na burase ni umusore Jean Paul harya ni umusore kambwe nawe narakuze biranababaje nyine ko umuntu nyine ungana kuriya aba ashobora gutinyuka umubyeyi akamutu kuko yamututse nyine ariko se nanone twibaze niba ushobora gutuka umukuru w'igihugu nanone umukuru w'igihugu nawe ntago ari mutoya ikindi kandi kubera inshingano afite ibyo nabyo bimuha ubundi uburenganzira bwo kubahwa sibyo kuko ni umukuru w'igihugu cy'u Rwanda no kuvuga ngo abanyarwanda bose babishaka batabishaka arabayoboye urabyumva so hariho rero respect abagombwa icyo gihe rero niba batinyuka kumutuka bunga urambwira ngo ninde muntu barebera izo ninde muntu batatuka urere bakabigindura bakabigira ko byakozwe n'uyu nguyu witwa Marie Grace ubyivugiye neza uti nkeka ko ashobora kuba ashaka kugira ngo yirivenging neza nta hantu bihure kuko nicyo kintu yaza kubikora ntihagarukemo igicaniro umuntu yari kubyumva ariko kubera ko yigeze kuduha ibiganiro kandi kwegeze kuduha ibiganiro harimo icyo ngi akanashyiramo akanatubwira na detail akanatubwira ko ahubwo nibi nabangonga azagaruka akatubwira uko harimo ibintu byinshi cyane yavuze so urumva Jean Paul Turayishimiye iyi Santa Vise kuko nta nubwo yabinyomoje ntiyabinyomoje kugeza uyu munsi ntabwo yigeze anyomoza ko icyo kintu kitabayeho urumva kuko aramutse anyomoje harushaho kuza detail nyinshi noneho zimwereka ngo dore uko byagenze bakavuga buri kintu cyose ariko kugeza ntabwo yigeze abinyomoza so ku bwanjye rero kuzanamo igicaniro TV bakagaruramo uyu mudamu Marie Grace bakabihuza n'uyu Marie definitely ni nko kuvuga ngo nanjye nihimure ni vengeance urakoze kongera kuvuga ku gicaniro TV kuko impamvu nagutumiye ni nayo mpamvu kubera ko cyavuzwemo bo bavuga ko ngo wamutumiye ngo ajye ahora abatuka igicaniro TV wowe umutumira yaba yarigeze akoresha imvugo zitukana cyangwa nta na rimwe ku gicaniro dukoresha ibitutse nta na rimwe duhamagara umuntu umutumirwa ngo aze gukora analyse harimo ibitutsi twebwe duhamagara abantu gutanga umucyo ku kintu iki n'iki cyane cyane iyo tuhamagaye umuntu aba ari ukuvuga inkuru cyangwa kunyomoza ibyavuzwe iyo tugize amahirwe tugasanga hari icyo uzi ku byavuzwe icyo gihe udushyiriraho umucyo kugira ngo abantu bakurikire Madame Marie Grace ni umuntu rwose ukurikirana politiki y'igihugu ni umuntu uzi abantu benshi bakora politiki ni umuntu umenyereye social media ku buryo rero gutanga ikiganiro ni ibintu bimworohera kuko azi byinshi ariko ni umuntu wiyubashye ni umuntu utajya ahangaha ngo atukane so ntabwo yigeze rero muhamagara ngo atukane kuko nanone yaratukanye ngaho bazabitwereke aho yatukaniye urumva ariko avuga ikintu uko kiri ntabwo aca ku ruhande so nicyo cyiza cy'uko udakomeje kurambira abantu tugira ngo tubyereke abantu uko bimeze uko uyu mugabo abeshya n'ibyo aba yagerageje gushaka kubeshya mu kiganiro cye ndaza kubibereka abadukurikiye ashakisha ibyo uyu mudamu yavuze uyu mumama yavuze akabibura ahubwo akajya kurenga ibyo Marie Rose yavuze bivuga simbitinya murabyumva iyo umuntu amuhaye ubutegetsi umubiri agaha umutegetsi umuteruzi w'ikibindi w'umugaragu akamugira umuntu resulta ni ziriya bivuga ko ubwongere ntiyabyaye abana b'imbwa ni imbwa akabyara abana b'imbwa mwanayireka ahangaha mbabarire gatoya ntabwo ari aha ni iyi ni space y'aba iyi ni space y'aba yakozwe n'aba sorry I'm sorry nababwira gato ko iyi ari space yakozwe na ba Rosemary ariko ni nyuma gatoya yaho iriya space yindi yari imaze mumbabarire gatoya ningira ngo mbereke ibyo Marie Rose yavuze yavuze ibintu yakoresheje image zimwe zimeze nk'izo Padri Nahimana yakoresheje bafata wa munyamakuru Bibio bamwambika isura imwe hano
yimbwa ahandi nako nako yinka ahandi nyine berekana ko ari bibio urumva icyo kivuyo nagira ngo nkwibarize urumva ko bo batangiye bavuga ko bibio ari wowe wabivuze bivuyeho babijyanye kuri Marie Grace gihe byavuzwe n'umuntu witwa Marie Marie kandi ibyo yavuze wabidusobanuri noneho nagira ngo nkubaze ni ryari leta y'u Rwanda kuko bavuze ko ari leta y'u Rwanda berekana amafoto umu mama bari kuvuga ni ryari leta y'u Rwanda ishobora gutuma umuntu uhuriye ku giti cye adashinzwe ako kazi ngo avugire leta nta na rimwe leta y'u Rwanda ishobora guca muri iyo nzira kuko leta y'u Rwanda ifite abavugizi bavugira guverinoma turabazi harimo umuvugizi wa leta nyine hakabaho n'umwungirije abantu bose barabazi iyo hari ikintu leta y'u Rwanda guverinoma bashaka gutangaza binyuze ku bavugizi bayo abo bantu turabazi titles zabo kandi barabanza bakanivuga okay? So ntabwo rero leta y'u Rwanda ishobora gufata umuntu an individu umuntu ku giti cye ngo jya hariya kuri space nguvuge actually ntabwo leta igihagararirwa muri space ntabwo cyangwa kuri YouTube cyangwa ntabwo bijya bibaho ariko ushobora gukora ikiganiro wowe ukaba watumira umuvugizi wa leta icyo gihe iyo umuhamagaye akakwitaba turabibona iyo bagiye muri televiziyo y'u Rwanda turabibona nanjye ubwanjye maze guhostinga intro eshatu umuvugizi wungirije wa leta ari mukura ninda icyo gihe rero muvuga mu izina rye kandi nkavuga n'inshingano ze avuga nti turi kumwe n'umuvugizi wa leta wungirije iyo ari umuvugizi wa leta nawe uravuga ndi kumwe na madamu umuvugizi wa leta ukamuvuga izina rye icyo gihe rero aza nyine nk'umuvugizi wa leta ariko umuntu ntabwo azaza hano ku giti cye kubera ko ibitekerezo bye abihuje na leta cyangwa se yumva umurongo wa leta nawo ari wariho ngo noneho wowe wumve ngo byanze bikunze uwo muntu aravugira leta ntimuzajye mwishyiramo na rimwe ko ari uko bigenda turabwira abo abanyarwanda bagira urakoze cyane reka ngushimire bwana Egide twari twabwiye abantu badukurikira bakurikira Gicaniro TV na Rwanda Nordic TV ko tutari gukora ikiganiro kirekire ariko tuzagaruka dukora inkuru zitandukanye zigaruka kuri no nkuru cyane cyane ejo cyane cyane tuvuga ku byavuzwe na Gaspari hamwe n'uyu turayishimiye tubereke ukuntu aba bagabo ibintu baba barimo baragerageza kumanipira kugira ngo babone uko bakora za propagande kugira ngo babone uko bashuka abantu babumva cyangwa babakurikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi ni nacyo tubereyeho hano twababwiye ko tuzajya tubereka ibyo babesha abantu nibyo bagambiriye urakoze cyane nagira ngo ushimire cyane urakoze umunsi mwiza ndagushimiye cyane Olivier kandi nshimira abadukurikiye mwese urakoze cyane nawe bwana Jean Thank you.